Arakoze Imana ibahe umugisha abaduhaye umwanya wo kuvuga ijambo ry'Imana. Turashimira n'abantu bose bateranye, Imana ibahe umugisha. Nk'uko batangiye babivuga, turi mu bihe bikomeye hano mu gihugu cyacu mu Rwanda, ariko turashima Imana ko abantu bahuye kugira ngo bahumurizanye. Ndashimira n'abanaziri, Imana ibahe umugisha. Babanje kutubwira ko batazi kuririmba, ariko murabizi, muzi kuririmba kandi uku mwagize mugumye gukora uku mwamugize neza bitangaje, kuko muraririmbye turumvise, kandi mufite n'indirimbo zihumure. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Haleluya, haleluya. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana tugendera kuri teme murimo mubona hano hejuru, wenda abantu barimo bayireba ha hejuru murabona teme. Amagambo turimo tuganira ubu ni urugendo rugana muri Kanani, ariko hari byatoranyijwe imirongo igera nko kuri itatu. Mwe muri aho murimo murayireba, umurongo wa mbere no kubatuka n'ubuzima batutse mu cyaha cyangwa se mu jaha, niko nibwira. Umurongo wa kabiri niwo ndibuje kuganira njewe, batwandike ngo n'umuriro, gutunganywa n'umuriro wo mu butayu, niyo magambo ndibuze kuganira. Uru rugendo tugiye kuganira n'urugendo rugana muri Kanani, kandi Imana ni umuhanga ukomeye cyane. Buri kintu cyose kigira ishusho yacu, kigira icyo kireberwaho. Iyo tuvuga urugendo rw'Abanyayisraheli, ruba rushushanya urugendo turimo ruja muri Kanani yo mu ijuru, kandi birasa pe. Ndetse kubiganira murasanga bisa n'ibibazo bisa n'urugamba rusa, kuko kubisanisha rwose ntabwo ari ukwibesha. Uru rugendo rero abadutangiriye umunsi wa mbere, mwene data Rushimisha yatubwiye umugambi w'Imana. Umunsi yatangiye urugendo umwana w'umuntu ashumuye, itangira process yo gucungura umwana w'umuntu. Haleluya. Hari ibintu bisa kandi utohunga, ntabwo twovuga urugendo tutavuze gucungurwa, ntibyashoboka. Urugendo Imana yatangiye rwo gucungura umwana w'umuntu, murabizi umwana w'umuntu amaze gucumura, habayeho Imana kwenterveni ikora igikorwa cyo gucungura umuntu. Wa mugambi n'ubundi uragenda, ntabwo ndibuze kubivuga uko yabivuze, ntaragutinda sininjire mu byo nje ndibuvuga uyu munsi. Ariko Imana yagiye igaragaza umugambi wayo, yarabitubwiye uburyo Imana yagendaga igaragaza umugambi wayo, ikagaragaza ba Nowa, ikazana ba Iburahimu, abantu bose Imana yagendaga igaragaza umugambi wayo wo gucungura umuntu ngo imukure mu mwijima yari yinjiyemo, imwinjize mu muco. Igihe kimwe kiragera, amagambo tugiye kuganira nayo ubwoko bwitwa Israheli. Icyo gihe tuvuga ubwo bwoko bwari butarabaho bwitwa Israheli, ntabwo iryo zina bari babifite. Ariko uru rugendo rwo tuvuga bari bamaze kwakira izina ryitwa Israheli. Israheli ni izina ryahawe umugabo witwa Yakobo. Yakobo umwuzukuru wande wa Iburahimu. Uwo umwuzukuru wa Iburahimu n'ubundi Imana yashakaga kumutangizamo runo rugendo yakomeje ihereye muri Edeni. Haleluya. Kuko Imana yari igifite wa mugambi yatangiriye muri Edeni, wa mugambi irawukomeza, ishaka kuwuzuriza mu izina ryitwa Israheli, iryita Yakobo. Yakobo abyara abana. Babana igihe kimwe Yakobo atuye iwabo, inzara iraba, Yosefu yari yaragiye. Haleluya. Nimo ndihuta muri aya magambo. Abana yabyaye
bitwa abanyesiraheli kubera ko bitwa abayisiraheli kubera ku Isa yahawe iryo zina. Ubwoko bw'Imana itoranije kugira ngo isoze umugambi wayo waburagaragaye. Amen. Ubwoko bumaze kugaragara rero Imana igihe kimwe bwa bwoko Imana ibwerekeza mu Giputa kugira ngo haze kuboneka ijambo gucungurwa. Haleluya. Imana ibererekeza mu Giputa, baja mu Giputa bahamara imyaka myinshi. Bukeye Imana mu mugambi wayo wo gucungura umwana w'umuntu cyangwa se kumujana muri Kanani cyangwa kumujana mu byishimo, igira umugambi wo gukura abana ba Isiraheli ngo ibakure mu Giputa ibajane mu gihugu cy'amasezerano. Ariko natekereje ngo mbere yuko nsoma ibi bice mubona hano, kuko nibyo n'ubundi nibyo nateguriyeho, ndagira ngo maze mbabwire aba bantu Imana igira umugambi wo gucungura Isiraheli. Muri wa mugambi Imana icungura Isiraheli, abana ba Isiraheli, abana b'Abanyesiraheli, abana b'Abayuda bari batuye mu Giputa, irabacungura, igira umugambi wo kubacungura. Ariko abo bantu reka maze mbabwire abari bo. Amen. Bari abantu buntu. Hari impamvu z'amaga. Bari abantu buntu bafite ingeso nk'izi zose tubona hano mu isi. Ikibyerekana umunsi Imana yabwiye Mose kuja kubakurayo, Mose yavuze ibibazo bibiri. Yabwiye Imana ibibazo biri mu biganiro baganiriye, arayimubwira ngo Farawo naje mpunga, nambona bizagenda bite? Imana imubwira ibitangaza n'ibimenyetso ari buze gukora. Murabizi ibitangaza icumi, murabizi umuntu wese arabizi, umuntu wese uzusoma Bibiliya n'uyitegera arabizi. Icya kabiri abaza Imana ngo Mana ubwoko untumyeho urabuzi, n'abantu ngo batagondwa ijosi. Haleluya. N'abantu ngo batagondwa ijosi ni ukuba ngo n'abantu batagirwa inama, n'abantu batagirwa inama mu buzima, n'abantu bagira imitwe ikomeye. Ikindi kandi nta nubwo zapfa kwemera ibivuzwe byose ngo babyemere ngo byavuzwe n'Imana. Yakomeje kuvuga ayo magambo kugeza ubwo Imana yamubwiye ngo genda ubabwira ngo nijugutumye. Aravuga ndababwira gute? Kubabwira gusa genda ubabwira ngo ni Imana ya Ibrahimu, Isaka na sekuruza Yakobo niwe watumye. Nanone ntiyabyumva. Nibambaza bakambaza bakambaza ngo se ibi bintu ni ibiki? Ubabwira ngo ni ndiho niwe ubantumyeho. Haleluya. Ibi byose iki kiganiro cy'Imana na Mose cyari ikiganiro kiganisha kuri buno bwoko azi neza butabasha kumva no kumwakira. Ariko icyantangaje, haleluya, ngiye gusoma hariya rero, icyantangaje mu mugambi w'Imana wo gucungura ubwoko bwa Isiraheli, yirengagiza ibyo byose, yirengagiza ububi bwabo n'ubugome bwabo n'ayandi magambo yose, igira umugambi mwiza wo kubacungura. Ibwira Mose ngo genda nta kindi, genda ubabwire bazemera, nibanga ukora ibitangaza bazabireberaho bazemera, haguruka genda ubatware. Arahaguruka Mose kuko ishaka Imana yari yamushizemo ubushizi bw'amanga Imana yari yamuhaye n'ibimenyetso bitangaje, aragenda akura nk'ubwo bwoko, afata ubwoko bwa Isiraheli abukura mu Giputa. Ariko nubwo Imana yabakuye mu Giputa yari izi neza ko nubwo ibacunguye, haleluya, hari ibyo igomba kubacishamo kugira ngo ibigishe, ibereke urugendo nyarwo rugana rugenda ruja mu gihugu cy'amasezerano. Turumvikanye?
nubwo Imana yari bakuye muri Egiputa ntacyo bakoze nta mbaraga zabo nta bwenge bwabo nta bitekerezo byabo nanone yakagombye kubacisha mu rugendo rubatunganya kugira ngo bashike muri kiriya gihugu cy'amasezerano batunganye bakwiriye bageze ku rugero rwiza Imana yishimira dusoma aya magambo rero haleluya umuntu wasoma bibiliya vuba amfashe rushime baguhe mikorofone reka dusoma aya magambo guteka kwa kabiri ibice umunani umurongo wa kabiri kugera kuri gatatu gutegeka kwa kabiri ibice umunani umurongo wa kabiri kugeza kwa gatatu aravuga ngo kandi ujye wibuka urugendo rwose rwo mu butayu Uwiteka Imana yawe yakuyoboyemo iyi myaka uko ari 40 yego kugira ngo igucishe bugufi kugerageze imenye ibyo mu mutima wawe yuko wakwitondera amategeko yayo cyangwa utayitondera Imana iguhe umugisha haleluya nayo magambo nateguye nshaka ko tuganira umva rero haleluya Imana mu mugambi wayo wo gucungura Isiraheli ibajana mu gihugu cy'amasezerano nta bwenge nta Isiraheli ntacyo yakoze naratangaye yabwiye Mose ngo numvishe gutaka k'ubwoko bwanje yewe narizi ngo none baza basenga ariko njya gusanga ntibaza basenga baratatse gusa batakishwe n'inkoni turi kumwe batakishijwe n'inkoni inkoni zabaye nyinshi umuntu wamukubita ati yo bamukubita ngo yo iyo yo nayo Imana irayumva Imana ibwira Mose ngo genda ucungure ubwoko bwanje ubukure mu Giputa ntacyo Isiraheli yakoze na kimwe kugira ngo ivye mu Giputa nta na kimwe ni igikorwa cyakozwe n'Imana yonyine kugira ngo batangire bahaguruke hariya mu mutimatima wo gucungurwa nta kintu na kimwe Isiraheli yakoze Imana irabategura bamara iminsi Mose arimo aganira na Farawo ibitangaza n'ibimenyetso abantu babireba ngo bushe baremera barahaguruka bibiliya zituvuga ngo bahaguruka basa n'abarota barahaguruka baragenda ariko bibiliya yatubwiye ngo ibuka rero ngo impamvu yuruge haleluya ngo hari impamvu Imana yabonye imaze gukura Isiraheli mu Giputa ngo ikabohereza mu butayu hari impamvu hari icyo Imana yashakaga kubatunganyaho kugira ngo uru rugendo rwabo rugende neza ibatunganyiriza kugera mu gihugu cya Kanani icya mbere komeza usome subira hahandi Haravuga ngo umurongo wa kabiri kandi ujye wibuka urugendo rwose rwo mu butayu kandi ujye wibuka urugendo rwose rwo mu butayu Uwiteka Imana yawe yakuyoboyemo iyi myaka uko ari 40 Uwiteka Imana yawe yakuyoboyemo imyaka uko ari 40 mureke mbabwire aho hantu byantangaje hari kintu natekereje aha hantu nibajije iyi myaka 40 nibuka n'ikindi kintu Imana ije gutoranya Mose yaramuretse arahunga ngo amara imyaka ingahe imyaka 40 atuye mu butayu aho yari kwa sebukwe hari mu butayu imyaka 40 arimo aragira nibajije kubera iki Imana yagiye gutora umucunguzi ikabanza ikamusubiza iriya akaja kwiga ubutayu nibuka ko uyu ni umwana amen ndaza kuvuga Yesu haleluya uyu ni umwana wavukiye ibwa pasteur yarabitubwiye ku cumweru ukuntu Yesu yavuye mu bwiza bwari bukomeye cyane uyu ni umwana wavukiye mu bwana aravuka agira umugisha nyina amusiga ibwana ahinduka umwana w'umukobwa wanyu wa Farawo akurira ibwana yigira ibwana arya ibiryo by'ubwana Imana kumutegura ku mugambi wayo kugira ngo akure n'ubwoko bwa Isiraheli kugira ngo imucishe bugufi imwitse hasi amenye kumvira Imana akora akantu agira ubwoba ahungira mu butayu imyaka 40 bwa butayu nibwo ajanyemo abantu rero
Hallelujah. Hallelujah. Turangiza tuvuga ukuntu Yesu nayo Imana yamusubije mu butayu. Imwereka ubutayu kugira ngo adushorere muri uru rugendo ruja mu ijuru. Dukomeze. Kugira ngo igucishe bugufi intego y'Imana. Hallelujah. Amen. Duhe Imana icyubahiro n'aturi kumwe. Hallelujah. Umugambi wayo nyamukuru yarawukoze idashingiye mu guca bugufi no kwitunganya no kuba ari abantu beza ubwoko bwa Israheli. Ibikora ishingiye ku neza yayo n'imbabazi zayo n'impuhwe zayo. Ikura Israheli mu Giputa iberekeza mu butayu mu rugamba noneho mu nzira igana muri Kanani. Bibiliya iravuze ngo impamvu yo kubacisha muri hano mu butayu ya mbere ngo kwari ukugira ngo bacishe bugufi. Amen. Duhe Imana icyubahiro. Haleluya. Bibiliya nababwiye ngo Mose na kubarega ku Mana yaravuze ngo ni abantu batagondwa amajosi. Iyo umuntu bavuga ngo ntagondwa ijosi ni ukuvuga ngo ntiyumva inama, ntiyumva iki, akora ibyo ashaka, akora uko yumva, akora uko atekereza. Kubera ko Imana nayo ari uko yari ibazi koko. Amen. Ikintu cya mbere ngibacishiriza mu butayu kugira ngo ibanze bacishe bugufi. Ibanze ibacishe bugufi. Abantu batungane baje ku rugero rwiza ibanze Imana ibacishe bugufi. Imyumvire yabo, imitekerereze yabo, uko bumvaga ibintu, ibintu byose birangire, batangire kumva uko Imana irimo ivuga kuko niyo ari imbere yabo. Ibanze ibacishe bugufi. Impamvu yo kubacisha muri ubu butayu ya mbere ngo kwari ukugira ngo Imana ibacishe bugufi. Amen. Iya kabiri ikugerageze imenye ibyo mu mutima wawe. Duhe Imana icyubahiro. Haleluya. Iri jambo ryarashimishije cyane. Kandi ngo iyindi mpamvu nyamukuru ngo kwari ukugira ngo Imana igere ikugerageza Israheli imenye ibiri mu mutima wawe. Kwari ukugira ngo ubu butayu Imana yabacishijemo imaze kubacungura, nimoraga kugura akantu, imaze kubacungura nta na kimwe bakoze, ibacisha mu butayu kugira ngo ibigishe ubuzima buca bugufi. Icya kabiri, kugira ngo Imana igerageze imenye ibituye ku mitima yayo. Narimo soma ibigerageza Imana yabageragereshe birantangaza. Turaza gusanga na Yesu Imana Satani yaramugaragaresheje ibyo bintu bimwe muri byo yarabigaragaje. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo yagaragajwe muri byose ariko ngo ntiyakoze icyaha, kuko hari ibintu byinshi bisa muri uru rugendo byasaga Imana yabagaragaresheje kugira ngo imenye ibiri mu mitima yabo. Inzara. Amen. Ntimubizi mu butayu. Bibiliya iratubwira neza ikadusobanurira ikatubwira ngo bageze ubwo bagize inzara barataka baritotomba bavuga amagambo akomeye cyane. Imana ibahamano ikomotse mu ijuru. Imana yabagaragaresheje ubwo nari bifite hefo. Imana yabagaragaresheje inzoka. Narabisomye ejo ndimo ntegura aya magambo. Imana yagereke inzoka ngo zifite ubumara bukomeye cyane. Inzoka yakomaga umuntu, murabizi, tuba dusoma muri Bibiliya akatubwira ngo Mose byageze igihe yamanitse inzoka hejuru, kandi iyo nzoka yashushanyaga nde? Yashushanyaga Kristo amanikwa hejuru. Ariko cyari ikibazo cy'ubumara bw'ikigeragezo barimo bacamo, ubumara bukomeye, uburibwe butangaje. Imana ibagereke aho umugambi wayo ngo kwari ukugira ngo ibacishe bugufi n'imara itahure ikiri mu mitima yawe. Imana idiscoveringe igituye mu mutima w'ubu bwoko yacunguye yakuye mu Giputa. Manuka hepfo murongo wa gatatu aravuga ngo nuko yagucishije bugufi. Nuko rero nagucishije bugufi ikundira ko wishwa n'inzara. Ngukunda, twabivuze, ngukundira ko wicwa n'inzara
ikugaburira manu wari utazi imana ikugaburira manu utarusi imana ishaka kubacisha bugufi kugira ngo babashe barya manu bazi neza ko ari imana yibahaye bidaturutse mu mbaraga za Hallelujah. Amen. Barya ibiryo bataruhiye bategereje gusa mu kwizera kandi byari biruhije Amen. Bibiliya iratubwira ngo Imana imaze gutanga ibyo biryo ibishyiraho condition ibwira abantu ngo umuntu wese azafata ibyo ashoboye kurya. Nzasoma Bibiliya ngaseka cyane. Ngo Imana imaze kubwira abantu ngo umuntu wese afate icyo ashoboye kurya. Nimureke rero mbabwire ikintu ukuntu Imana yagerageje abo bantu kandi igahita ibamenya. Bibiliya iravuga ngo Imana yababwira ngo noneho umuntu wese afata ibyo ashoboye kurya. Ikintu cyose afate zaba ari inkware, zaba ari imanu, afate ibyo ashoboye kurya. Naho ibindi byose biraza kubora mu bifata ibyo mushoboye kurya. Ibi bakubisemo ikigeragezo gikomeye. Nasomye Bibiliya iravuga ngo igihe barimo bafata inkware zanguruke n'ingurukize. Inkware ya, kamvuga inkware wenda umuntu wese arabyumva. Ngo umuntu ngo ikimuga n'umusaza Bibiliya nibivuga ngo ikimuga n'umusaza ngo bari batora toni murayizi nibiri igihumbi umuntu akaza gutora Imana yamubwiye ngo arye kuko Imana umugambi wayo yari migerageza ibituye ku mitima ya umuntu ngo wikimuga umuntu udashoboye n'umusaza wandihogera ngo agatora itoni toni ibiri igihumbi namwe nimwibaza ibiri igihumbi none umudamu waje agatora ibiri igihumbi nanjye ngatora ikindi igihumbi mfite abana batanu ndetse na murumuna wanjye tubana mu nzu abo bana bose buri mwana ibiri igihumbi ko murabona ko abo bantu baryamye babihariye inyama barasohoka kubera iki Imana yarimo ikora ibintu byose kugira ngo igerageze ibituye ku mitima yabo muri runo rugendo Hallelujah. Izo ni impamvu Imana mu rugendo yafatiye Israel iri bibajyana mu gihugu cy'amasezerano kugira ngo ndeke gutinda ngiye kwinjira mu isezerano rishya. Hallelujah. Urugendo Imana yafashe icungura Israel yarantangaje cyane ibacisha mu butayu kugira ngo ibatunganye kugira ngo ibigishe hepfo yaho hepfo haravuga gute bavuga ngo kugira ngo ikumenyeshe yuko umuntu adatungwa n'umutsima gusa kugira ngo Imana itumenyeshe ko umuntu atatungwa n'umutsima gusa ahubwo yuko amagambo yose ava mu kanwa k'Uwiteka ahubwo amagambo ava mu kanwa k'Uwiteka ari Imana itumenyesha ari yamutunga Hallelujah. Amen. Imana imaze kubacungura ibakuye mu giputa itangira kubigisha kubategura nk'abana bayo itangira kubategura kugira ngo bazinjire mu gihugu cy'amasezerano bakwiriwe bari verifiwa umugambi wayo yari ifite umugambi wo kugira ngo ibigishe kugira ngo umuntu ati dependinga aho ahubwo atibwira ngo ibyo abona byose ni kubw'imbaraga ze biva mu kanwa k'Imana umuntu yotungwa n'amagambo avuye mu kanwa k'Imana mu mugambi ukomeye Imana yari ifite mu gutwara ubwoko bwa Israel imaze kubacungura yinjiza uwo mugambi Hallelujah. Noneho rero Hallelujah. Bibiliya iravuga ngo baratambuka ibyo byose bimaze gushira abantu bamwe barapfa abandi barambuka bagera mu gihugu cy'amasezerano aho ngaho ndahatambutse bagera mu gihugu cy'amasezerano ejo bihozaga rero tuganirije kandi ariganiriza ndifite hano nubwo bageze mu gihugu cy'amasezerano mu baheburayo ibice bine umurongo wa munani ni guhera ku murongo wa munani haravuga ngo nubwo Yosuwa yagejeje abantu mu gihugu cy'amasezerano ariko ngo ntiyigeze abaha uburuhukiro Haleluya ntiyigeze ababwira ngo manake uburuhukiro ntiyigeze ababwira ngo urugendo rwarangiye mwanumvise manake umuntu yabwiye umuntu ngo urugendo rwarangiye aba muruhuye sawa rero watoye urugendo mani guha umugisha rwose aho ugeze urashitse birarangiye Yosuwa ntiyigeze ngo abwire ubwoko bwa Isirayeli ko urugendo rurangiye
ngwiyaza kubabwira ngo nta yindi sabato tuba dutegereje nta bundi buruhukiro kandi ngo Kristo ntiyaragikenewe iyo biza kuba yarabageje mu buruhukiro bukwiriye. Amen. Hallelujah. Rero Mose ashoye ubwoko bwa Israheli agejeje mu nzira akabusingiriza Yosuwa, Yosuwa akabugezayo, byabaye ngombwa ko n'ubundi urugendo rukomeza, urugendo rw'ubu butayu rurongera kandi Kristo umwana w'Imana ararutangiza aho rwari rugejeje aradukomezanya. Tugiye kumva rero muri urwo rugendo, iyo tumaze kwinjira muri urwo rugendo muri buno butayu, iyo twinjiye muri urwo rugendo, ese ducishwa mu butayu kugira ngo tubigende gute? Tuvuge ngo amen. Hallelujah. Noneho soma rero rya jambo n'ubundi riri hejuru. Petero waribonye kondavuga ngo iri jambo riri hejuru. Petero wa mbere cyambere murongo wa gatandatu, Petero wa mbere cyo cyambere murongo wa gatandatu, Bibiliya iravuga ngo nicyo gituma mwishima nubwo hari mukwiye kumara igihe gito mubabazwa nibagerageza byinshi, yego, kugira ngo kwizera kwanyu kugaragare ko kurusha izahabu igiciro cyinshi. Haleluya. Amen. Duha Imana icyubahiro. Turimo turagendana gahoro gahoro. Niyo mpamvu ahangaha noneho nababwiye ngo impamvu Bibiliya yayigaragaje, impamvu Imana yarimo itunganya abantu muri runo rugendo, yarimo ishaka ukuntu ngo baca bugufi bagera ubwo bumva ko umuntu atotungwa n'ibiryo n'imibereho iyi tubona yotumwa n'amagambo avuye mu kanwa k'Imana. None aha rero, haleluya, mu isezerano rishya turimo turumva impamvu y'ibigeragezo by'ubutayu, impamvu y'ibi bibazo ngo ni ukugira ngo Imana igire gute? So ayo magambo ya Petero nicyo gituma mwishima nubwo hari mukwiye kumara igihe gito mubabazwa n'ibagerageza byinshi kugira ngo kwizera kwanyu kugaragare ko kurusha izahabu igiciro cyinshi, kugaragare kurusha izahabu igiciro. Israheli Imana irayishoreye iyikuye mu giputa, irayishoreye yambukije ya nyanja, ibakishije mu butayu kugira ngo ibatunganye, kugira ngo bazinjire mu gihugu cy'amasezerano. Aha rero natwe mu isezerano rishya turanura urugendo rwacu, niyo mpamvu Imana ishyiraho ibigeragezo kugira ngo bidutunganye. Haleluya. Bitweze biduhindure nk'izahabu. Imana yarantangaje. Iri jambo Petero yavuze ryarantangaje. Yaravuze ngo nicyo gituma ibi bigeragezo mugomba kuzakira n'ibyishimo. Impamvu yavyo ngo ni ukugira ngo muri uru rugendo Imana idutunganye duhinduke nk'izahabu ikwiriye. Reka mpe nkuvuga izahabu gatoya ngira ngo uko ndihuta ndibwira ko ntari buze kwica amasaha. Amen. Izahabu ni ubutunzi bukomeye cyane mu isi, turabuzi, turabwumva, ikintu cyose iyo bavuze izahabu baba bavuze ikintu cyiza. Ni ubutunzi ariko butuye ahantu hihishe cyane, butuye mu butaka. Ikintu cya mbere kubona byonyine, hari ibihugu bimwe se twumva ngo biza zigera ubwo zija no hejuru ku musozi, zigaturika zigaca hejuru ku musozi, ariko ni ibidasanzwe. Ariko ubundi nesha yayo y'izahabu ni ikintu cyihishe, ariko ni ubutunzi bwihishe buri ahantu mu bwihisho bukomeye. Ububona wenyine, kugira ngo ubashe kububona uraburuhira, uraruha. Igihe kimwe nigeze kumva bavuga ngo abakongomani hari ubwoko bumwe bwitwa bashi, baragiye barimo bimba, ageze ikuzimiriya ahura n'izahabu nini, ahuye nayo ntiyagirira icyizere abandi yasize ku musozi, aravuga ati aba bantu iyi zahabu nguyeho aba bantu barankuramo umwuka, biransaba ubundi bwenge nkiraha. Ahita asatura umubiri we, asatura mu mfundikwa, arasatura ayinjizamo, arayinjiza iriya ndanga, arasohoka aravuga ati ndakomeretse jewe rero ibyanje
rwose umwobo nkuvuyemo ndakomeretse nuko abandi nibagende naje nakomeretse kubera ko ari ikintu cy'agaciro gakomeye asatura umubiri we ashiramo indani ariko yaje gutanga ubuhamya ari umukire ukomeye ubukaza afite amazi aravuga ati nyamara iriya zahabu mubona yanubakiye iriya mazu narinze gusatura umubiri kutizera abagenzi banje shira mu mfundi kwiriya mu nyama ndagenda ngo nakomeretse izahabu rero ni ikintu umuntu ageraho zonyine bimuruhije ko murumva muratararushe yari yarushe pe izahabu ni ikintu umuntu ageraho cyamuruhije ariko nubwo kigezeho iyo gikuyemo ugikuranamo n'ibindi bisa n'izahabu munumve ukizanana n'ibindi bisa n'izahabu umucanga n'ibindi byose wazi izahabu biza byozwa ku izahabu n'ibindi byose noneho rero bigasaba iki aya magambo nimo mvuga ntendere rimara yumva cyane kubera ko ntendere yabaye nkubuzi kubitanywa nje n'amakuru nahawe ndetse amwe niwe wayampaye izahabu rero iyo imaze kuva mu butaka kubera ko iba igifite umwanda ukomeye cyane icishwa mu buzima bugoye bushoboka bwose kandi ni izahabu iki kintu mucumve irisohoka ari izahabu ariko nubwo uyikuramo ari ikintu cy'agaciro nanone kiba gifite ibindi bintu ku ruhande bisaba iprosesi ndende kugira ngo bigere ku mwimerere w'izahabu ikwiriye umuntu agomba kujana ku isoko mpuzamahanga adafite ubwoba ngo irata ibiro cyangwa biragenda gute igapimwa rero ipimishwa ibiki bitandukanye umuriro amaside n'ibindi byose bishobora kuyikokoraho ikintu cyose kiyiriho gituma itagaragara ari izahabu yonyine rero muri uru rugendo muri ubu butayu ikigeragezo haleluya kuko gishaka kuduha ni uruganda ni umuriro ni aside itunganya umuntu kugira ngo ahinduke izahabu ikwiriye imbere y'amaso y'Imana idafiteho n'ikindi kintu na kimwe muri runo rugendo niyo mpamvu Imana yavuze ngo dore impamvu nabinjije mu butayu ngo kwari ukugira ngo mbacishe bugufi haleluya ikigeragezo rero ni ikintu ni uruganda cyangwa se ni aside cyangwa se ni umuriro wo gutunganya wo gutunganya hari umuntu wavuze arantangaza ni ibitekerezo z'abantu ariko ibitekerezo bimwe biza bigenda neza mu ivugabutumwa aravuga ngo yaratangaye ngo Imana ngo uyikeneye kugukoresha umurimo wayo irimo igutunganyiriza gukora umurimo runaka ngo izi gufata nka miruware miruware indorerwamo indorerwamo ikakwitegereza ikireba Imana ikireba ikabona haracyarimo ibihuha za miruware kamwe gitondo hazaba uyikubitaho ukabona ntihayibona neza Imana ngo ikongera kandi ikakwinjiza mu kindi kigeragezo ikinjiza mu rundi ruganda kugeza ihanaguye neza ikireba yareba ntibonezashe ikabona Imana haleluya Imana ikibona Pawulo yaravuze iryo jambo yaravuze ngo sinjuka iriho ninde uriho ni Kristo umurije ni ukuvuga ngo Imana yarantunganije incisha ahantu mu bintu bitandukanye kugeza ubwo iyi mbonye ibona Kristo ibigaragazo rero ni uruganda rutunganya umuntu muri uru rugendo rw'ubutayu rutuma atungana rwose Imana ikaguhanagura ikabona ntibiracamo neza ikabona irimo irabona imitwe ibiri gasuye igahanagura gashisha mu ruganda igahanagura kugeza igihe ibonera Kristo ari muri wewe Imana ikibona ubwayo ikavuga ngo iyi miruware irahagije yoje hariya umuntu akaza azinduka yireba mu gitondo komeza Bibiliya yavuze ngo kandi izahabu nubwo ishira igaragarishwa umuriro
kandi kugira ngo kwizera kwanyu kugaragare ko ari uko kuri amaherezo kuzabahesha ishimwe n'ubwiza n'icyubahiro ubwo Yesu Kristo azahishurwa Imana icyubahiro haleluya iyi miyoboro yacu uru rugendo rwacu nubwo ruruhije nubwo rugoye ariko ngo rufite iherezo ryawe siko biri tubwiye ngo nukuzoduhesha iki ishimwe n'icyubahiro amaherezo y'uru ruge amaherezo y'ubu butayu mubi amaherezo yaje nukuzoduhesha ishimwe n'icyubahiro n'ubwiza nico niyo mpamvu umuntu wese agomba kwinjira muri uru rugendo rw'ubutayu kugira ngo atunganwe rwose azahabwe iri shimwe icyubahiro haleluya n'ubwiza imbere y'Imana reka ndangize muri aya magambo haleluya umwami Yesu byamubayeho reka dusome muri Luka ibice bine soma Luka ibice bine umunsi Yesu yajanwe mu butayu kuri kugeragezwa agiye gutangira umurimo wiwe kugira ngo ibitubaho byose kuko yagaragajwe muri byose abidufashemo kuko azi ikintu citwa uburibwe bw'ikigaragezo nuko kiza kimera amen umurongo wa mbere yego hera ku murongo wa mbere wasome gusa wihuta ndahavuga warangije bibiliya iravuga ngo Yesu yuzuzwa umwuka wera ava kuri Yorodani ajyanwa n'umwuka wera mu butayu amarayo iminsi 40 ageragezwa n'umwanzi muri iyo minsi ntiyagira icyarya nuko ishize arasonza yego umwanzi aramubwira ati niba uri umwana w'Imana bwira iribuye rihinduka umutsima cyo ni kimwe mu kigeragezo Yesu aramusubiza ati handitswe ngo umuntu natungwa n'umutsima gusa umwanzi aramuzamura amwereka ubwami bwose bwo mu isi mu kanya gato aramubwira ati ndaguha ubutware bwose n'ikuzo ryabwo kuko ari jye wabugabanye yego kandi mbugabira uwo nshate wese yego nuko numfukamira ukandamya buriya bwose buraba ubwawe yego Yesu aramusubiza ati handitswe ngo uramye Uwiteka Imana yawe abari ikorera yonyine amujyana i Yerusalemu amuhagarika ku rusengero ku gasongero ku rusengero aramubwira ati niba uri umwana w'Imana ijugunye hasi kuko handitswe ngo iza gutegekera abamarayika bayo bakurinde kandi ngo bazakuramira mu maboko yabo udakubita ikirenge ku ibuye Yesu aramusubiza ati haravuzwe ngo ntukagerageze Uwiteka Imana yawe umwanzi arangije ibyo amugeragerisha byose aramureka amutera ikindi gihe amen ngiye kurangiriza kuri aya magambo yarantangaje cyane natangajwe Yesu Bibiliya yavuze ngo Yesu agiye gutangira umurimo we arabatizwa arangije kubatizwa mwuka w'Imana aramufata amujana mu butayu murabizi natangiye babwira ko Mose byabaye ngombwa ko agira imyaka 40 hehe mu butayu ubwoko bwa Isiraeli bumara imyaka 40 hehe mu butayu Yesu nawe ngo amara iminsi 40 ari hehe mu butayu amara iminsi 40 ari mu butayu iyo minsi 40 yamaze mu butayu agerageshwa ibintu bingana n'iby'imyaka yose umuntu yagerageje mureke mbabwire Bibiliya yavuze hariya Imana ngo yagerageje kugira ngo imenye ibiri mu mutima wa Isiraheli aho twasomye mbere ngo ibagerageresha iki inzara siko Imana ngo ibagerageresha inzara Imana ifata Yesu kumutangiza urugendo kugiye kudutangira urugendo ugiye kutwereka noneho haleluya Yesu ndamukunda cyane urugendo rwananiye bariya abantu igihe bahagurukaga bagize ikibazo
bagenda batsindwa n'ibyo bigeragezo ariko Yesu ajanwa mu butayu kugira ngo yereke abantu uko bishoboka ko ibi bigeragezo umuntu yobasha kubinesha yo overcoming yo binesha kugira ngo atunganwe rwose ahinduke nk'izahabu igenewe kwinjira ku isoko mpuzamahanga Bibiliya iratubwiye ngo icambere agira inzara Imana iramureka agira inzara ari muri ya nzara Bibiliya iratubwiye ngo Satani amusangayo Satani amusanga ashonje ku rwego rwo hejuru iminsi 40 yari yashonje umuntu azayiriza umuntu abanyisiraheli bigeze kuzabiyiriza kugeza ubwo Imana yabiyamye ngo nibareke kwiyiriza bakora ikindi kintu kandi kwiyiriza si kubi ariko umuntu ngo yabayiyirisha muhubi wihanganira ngo kuvugeho niwe mpayemo imbere yanjye gutya yabayirisha ngo umutsuka ugatambika umutsi yabafite nk'umukozi mu rugo yata byabitutsi byose bamukira akabituka umukozi wanvuza we tuzi ko umuntu yabwiyirije none uraho kugenda gusa ubwenge buke gusa umwana no guteka urabona nk'aya masaha wanjijiwe Imana ibitegereje iravuga ati ko nimukubona mwiyiriza akaba umunsi wo kugirira abakozi banyu nabi none nimuhindure nimurye nimukubona iyi nzara izobateranya n'abantu nimurye nimurangize izo mwakagombye kwiyiriza uyu munsi mubifate mubiheze muri Yesaya siko byanditse mufate ibyo mwakagombye kurya uwo munsi mubihe bari abashoboye nyaboneka mugoroke mu maso uyu mushinya w'inzara wabateye mugororoke ahubwo mufate mugaburire n'abashonje kugira ngo umuntu wese yiranga umutima mwiza kubera iki amafunguro yari amaze kubatera umutima mubi rero uwo ni umunsi umwe biyirizaga umunsi umwe bategetswe kwiyiriza ariko noneho Yesu haleluya amasaha yarangiye Yesu haleluya amara iminsi 40 ageragereshwa inzara bavandimwe ageragereshwa inzara kandi nuko umwanya ushiranye ariko nari babwira ibintu inzara yakoresheje Isiraheli mu Giputa bageze mu butayu Bibiliya iravuga ngo byabateye icyaha gikomeye cyitwa kwitotomba cyababaje Imana mu rwego rwo hejuru ngo abantu bose ngo bitotombere Imana na Mose kubera inzara ariko Yesu haleluya umutangizi w'uru rugendo ntiyigera yitotomba n'icyo gihe yarashonje kugira ngo adutangire uru rugendo noneho turujemo twumva ko rushoboka amen baritotombye bararakaye bifuje ibiryo byo mu Giputa bifuje gusubira inyuma bageze igihe basaba baravuga ati inzara tumaze twabuze ibitunguru twabuze amadegede twabuze ibiki byose nimutuzanire undi mucunguzi nimutuzanire undi atuyobore mu rugendo rusubira inyuma dusubiriri mu Giputa ariko Yesu iminsi 40 ayimara afite inzara ndimo ndarangiza haleluya muzi ibintu inzara irimo gukoresha abantu muri uru rugendo abantu barashobora kuvuga ngo kurya ngo ubujura bubaho ni bubi ngo ariko uwibiye inzara ngo uwibiye inzara ngo byibura oya umwami wacu ntiyigeze yibira inzara kandi yari afite imbaraga zo guhindura umutsima ibuye rigahinduka umutsima akawurya rwose kandi akawurya ariko aravuga ngo umva rero haleluya asubira mu ijambo Mose yavuze mwaryumvise asubira mu ijambo bavuze iriya aravuga ngo umva Satani uko bimeze nuko nubwo ashonje ariko hari igifite akamaro ku bugingo bw'umuntu uri muri ubu butayu ngo ni amagambo yavuye mu kanwa k'Imana kuruta ibiryo umva mbabwire bavandimwe uru rugendo turimo ubu butayu turimo tugendamo amagambo yavuye mu kanwa k'Imana araruta ibiryo amagambo Imana yakuvutse upaste araruta ibiryo niba hari icyo Imana yavuze ku buzima bwawe muri uru rugendo
biraruta ibiryo kuko namagambo atanga ubuzima namagambo atanga ubugingo siko muza muri baririmbye ni wewe ufite amagambo meza magambo meza yu haleluya ni wewe ufite amagambo meza magambo meza muri uru rugendo amagambo y'umukanwa k'Imana aruta ibiryo haleluya abantu baye guhemurwa n'ibiryo baye guhemurwa n'inda no kubura icyo barya oya uru rugendo turimo amagambo yavuye mu kanwa k'Imana araruta ibiryo haleluya icya kabiri amugerageresha ikindi kintu gikomeye bibiliya yavuze ngo amujyana ahantu amwereka isi yose ngo arangize amubwira ijambo ryantangaje aramubwira ngo ibi byose ni umurage wanjye kandi ngo nzambiha uwo nshaka wese amwereka ubutunzi mbega urugendo amwereka ubutunzi bwo mu isi yose aramubwira ngo ibi byose nijo wabirazwe nzambiraga n'uwo nshaka umurimo wawe n'umwe gusa mfukamira nurangiza ndaguha uyu murage wose narazwe Yesu aramubwira ngo ya umva satani ntabwo ari byo upfukavuga gusa n'Imana yonyine bavandimwe muri uru rugendo nubwo ubutunzi buri imbere yacu ariko nanone twirinde tutazobipfukamira upfukamirwa n'Imana yonyine gusa umuyobozi w'uru rugendo yarabitubwiye kandi yarabitweretse kandi yaratswe ibintu naratangaye ntiyigeze abwira satani ati uvuze gute uravuze ngo uri umurage wawe oya yarabizi ko ari umurage we yarabizi nta mpaka zahabaye aramubwira ngo nubwo ari umurage wawe ariko hapfukamirwe gusa Imana yonyine muri uru rugendo rw'ubutayu mwirinde ubutunzi butazotubera umutego tugapfukama nta mwanya mfite mu madetayi nta mwanya mfite mu detayi ibi bintu ariko ubutunzi bwoye kutubera ikigirwamana dupfukamira ngo twibagirwe gupfukamira Imana yonyine ica gatatu yamubwiye ijambo aramubwira ngo umva rero kubera ko uri umwana w'Imana simbuka umanuke ahantu hariya akora nateguye bwari ubutunzi n'icubahiro aho yamubwiye hariya bwari ubutunzi yamuragaga ndetse n'icubahiro ibi bintu bibiri ni umutego ukomeye muri uru rugendo munumve ibi bintu bibiri ubutunzi n'icubahiro ni umutego ukomeye muri uru rugendo ariko bavandimwe umwami wacu yarabitsinze nabyo yemera avuga icyo Imana ishaka kandi bamweretse ubutunzi n'icubahiro icya gatatu ndangirizaho baramubwira ngo noneho uri umwana w'Imana rero simbuka Imana iragutega abamarayika bayo bakuramire avuga ijambo ryantangaje aravuga ngo satani ntabwo byemewe ko tugerageza Imana ntabwo byemewe ko ubuzima bwacu ari ubwo kugerageza Imana oya nubwo kwizera icyo Imana yavuze ntabwo tugira ubuzima bwo kugerageza Imana ngo nitabikora yego ndayivaho ntimurabyumva iryo jambo hari umuntu umwe nigeze kumva ahagarara aravuga ngo ibi mbabwiye ngo Imana nitabikora ngo nzomwitabe ahitabe ni ahubwo kero ko yari arimo umutima kubera ko yavuze itabe agomba kuba yari umwe w'itabe na mbere kubera ko atavuze ikindi buriya umuntu icyo yahoragamo nicyo azahita yigaragaresha umuntu ngo Imana nitabikora ngo nzomwitabe sino bivuga ko nesina ngo itabe sinababwira ngo Imana nitabikora nzomwitabe sindi sinzi uko rizarimye wenda naje navuga ibindi ariko Yesu aramubwira ngo umva ntabwo turi hano ngo tugerageze Imana ntabwo uru rugendo twinjiyemo ari urwo kugerageza Imana
mwane itabikora ngo naje ndavayo mwane itabikora ngo umurimo wayo uzagawa mwane itabikora ngo oya ntabwo ari ubuzima bugerageza imana n'ubuzima bugendera mu bushake bw'imana umva satan ntabwo ndi bukwemerere kugerageza imana nubwo mbizi ko nosimbuka abamarayika bakamfata ariko sibikora singerageza imana kubera akanwa kawe oya singira ubuzima bugerageza imana bibiliya iravuga ngo satani asubira inyuma ngo amutega ikindi gihe bavandimwe muri uru rugendo turimo mwibuke ibi bintu bitatu byagaragajwe umwami wacu wadutangije uru rugendo rw'ubutaha rugana muri kanani yo mu ijuru ikintu cya mbere icyambere bamugeragereshe bamugeragereshe inda ibiryo byaduhemuye ku manywa na nijoro ibi biryo aremera arabitsinda icya kabiri bamugeragereshe icyubahiro n'ubutunzi nabyo arabitsinda bamugeragereshe kugira ngo agerageze imana nabyo arabitsinda uru rugendo turimo rufite intsinzi uwadutsindiye ni kirisitu kandi tumukurikize duse nawe urugendo rw'ubutayu ruzashoboka imana ibahe umugisha amen.